Haleluya, amen, haleluya. Turatangiye, tugiye kubabwiriza ijambo ry'Imana, tugiye kubagezaho ijambo ry'Imana rijyanye no ukuntu ushobora kuba uri mu bibazo cyangwa se uri mu gahinda gakabije, ariko Uwiteka akaba afite igisubizo cyawe kiri mu nzira, kirimo kiza. Rero bavandimwe, igihe Abisiraheli bari bafite ikibazo kinini, bagoswe n'igihanda, bagoswe n'Abafilisitiya bashaka kurwana nabo, ariko igisubizo cyabo cyari kiri mu nzira, cyari kiri mu nzira kirimo kiza. Icyo gihe Yesayi ahamagara umuhungu we, aramuhamagara ati: "Ve nkutume ku rugero rw'Abafilisitiya cyangwa se ku rugero rw'Abisiraheli, uze nkutume undebere abavandimwe bawe ukuntu bameze." Ariko icyo gihe Abisiraheli bari bihebye, bananiwe, bafite agahinda kenshi. Nawe rero hari igihe ugeramo ukumva ufite agahinda, ukumva uri mu bibazo, ufite igihanda. Haleluya! Ukaba ufite igihanda kinini kikugoye, ukaba ufite igihanda cy'ubukene, ukaba ufite igihanda cy'amashuri, ukaba iwanyu nta wigize arenga uwa gatandatu sogonderi, icyo gihanda kikaba ari igihanda kikugoye, cyangwa se iwanyu hakaba hagoswe n'umwuka w'ubusiribateri bukabije, ukarinda ugeze mu myaka 60 ukiri mu busiribateri. Rero ndakubwira uyu munsi wa none, ndenda kuguhamiriza ko uyu munsi wa none Uwiteka afite igisubizo cyawe kiri mu nzira. Abisiraheli bari bahuye n'ibibazo, bari bahuye n'icyo gihanda cy'Abafilisitiya bakitaga Goliyati, ariko umunsi cyahagurukaga kubarwanya nibwo binjiraga mu mwobo. Haleluya! Nayo hari ibibazo byinshi bikwinjiza mu mwobo, hari ibibazo byinshi bikuraza ugenda, hari ibibazo byinshi bikuraza udasinziriye mu gihe abandi basinziriye. Rero bavandimwe, igisubizo cyawe kiri mu nzira. Iyo wizeye Uwiteka, igisubizo cyawe kiba kiri mu nzira. Ahangaha muri Yesaya 17:20 hari umugabo watumye umwana we kujya kureba Abisiraheli ku rugamba, ariko abo Bisiraheli ku rugamba niho bari bagiye kubonera igisubizo cyabo. Haleluya! Rero nuko kadusome muri Yesaya wa mbere 17:20, haba ngo: "Nuko Dawidi azinduka kare mu gitondo, asigira umwungeri intama ze, yenda ibyo bintu, aragenda nk'uko Yesaya yamutegetse, arasukira aho bari bakikije amagare yabo, aho ingabo zahigiraga zigiye kurwana. Nuko Abisiraheli n'Abafilisitiya birema ingamba, urugamba rwerekanana n'urundi. Maze Dawidi abitsa abarinzi ibintu bye. Umutware we aravuga ati aravuduka ajya mu ngabo, aramutsa bakuru be. Akiganira nabo muri ako kanya, ya ntwari nini." Haleluya, amen, haleluya! Ngo ako kanya kirimo kuganira nabo, cya gihanda Goliyati arahaguruka, aravuga ngo: Ninde muri mwebwe ngo ushaka kuba twarwana, tukarwana, twamara kurwana yantsinda njye nkaba tukaba abagaragu banyu, ariko njye namutsinda twe mugahinduka abagaragu bacu?" Haleluya! Icyo gihe bari bafite ibibazo, buri munsi niko yahagurukaga, buri gitondo niko yahagurukaga, ngo bamubona bagahita binjira mu mwobo. Ariko uko kwinjira mu mwobo kwa buri munsi, ngo Dawidi yari ari mu nzira, arimo aza kugira gute? Aza kureba bakuru be, aza kureba bakuru be uko bameze, ariko Uwiteka yari afite umugambi wo kubakirisha icyo gihanda. Haleluya, amen, haleluya! Hari umuntu nawe muri mwebwe ufite ikibazo, muri mwe ufite intambara arwana nayo, afite ubushomeri arwana nabyo, ariko Uwiteka afite inzira nyinshi agomba kugukirizamo. Haleluya! Dawidi araza yihanangiriza Abisiraheli, arabwira ati: "Ni iki? Ni gute mutinya uwo Mufilisitiya utarakebwe?" Akaba arimo asuzugura ingabo z'Uwiteka. Haleluya, amen, haleluya! Nawe ntihakagire ikigusuzugura mu izina rya Yesu. Nawe ntihakagire ikigusuzugura, nawe ntihakagire ikikugora, yaba ari ubushomeri, yaba ari intambara urimo, yaba ari ukwambara ubusa, yaba ari inzara idashira. Ni ukuri ntihakagire ikigusuzugura. Dawidi wawe ari mu nzira. Ni ukuri Uwiteka abane namwe, Uwiteka abafashe, kuko Dawidi wacu arahari. Haleluya, amen, haleluya! Uyu Dawidi aramanuka, ngo yinjiramo, yiyemeza kurwana n'uwo Mufilisitiya. Haleluya! Ya sa. Samweli yari yarimikishije amavuta uyu Dawidi kugira ngo azabe umucunguzi wa Isiraheli igihe Sawuli azaba agowe. Haleluya, amen, haleluya. Rero uwo munsi nibwo Dawidi yendaga kugaragara, nibwo Dawidi ubwe yendaga kwigaragaza, nibwo Imana yendaga kumwereka yuko ijya ibana nawe. Haleluya. Amukirisha Abisiraheli, yica Abafilisitiya. Uwo munsi ngo hapfuye Abafilisitiya benshi, ariko ngo icyo gihanda ngo agikubita ibuye, kikubita hasi. Nuko haleluya, amen, haleluya. Abisiraheli bakira Abafilisitiya batyo, Dawidi abakiza Abafilisitiya. Nawe uyu munsi rero hari Dawidi wawe. Nawe uyu munsi ntukihebe, hari Dawidi wawe uri mu nzira. Haleluya. Nubwo hari ibihanda byinshi bikugora, nubwo hari ibihanda byinshi bikuzengurutse, hari ukwambara ubusa, hari ukuburara, hari ibibazo by'amashuri, hari ibibazo byinshi muri iyi si, ariko Dawidi wawe ari mu nzira. Humura, Dawidi wawe ari mu nzira. Humura, Dawidi wawe arahari. Humura, Dawidi wawe afite ubutware butanu atoraguye mu kariba k'Uwiteka. Agiye kuza kukurwanirira, agiye kuza kugutsindira intambara, agiye kuza kugukuriraho ibikunaniza, agiye kugukuriraho, oh haleluya, agiye kugukuraho amadeni yawe yose, agiye gukuraho ibyananiranye, agiye guhindura ubuzima bwawe nk'uko yahinduye ubw'Abisiraheli. Icyo gihe bararwanaga, bararwanaga buri munsi, bakarwana ariko bagatsindwa. Ariko Dawidi uwo munsi aje, haleluya, Dawidi uwo munsi aje aba umucunguzi. Yesu Kirisito, ndakwinginze, uyu munsi umwizere nk'umucunguzi wawe, uyu munsi umwizere nk'umuntu umwami w'abami ku buzima bwawe. Uyu munsi arenda kugukorera igitangaza, uyu munsi arenda kukugirira neza. Abavandimwe, ni ukuri, njyewe nyakira agakiza ntabwo nari nzi ko ibi bintu bishobora gukora. Nari nzi ko abarokora ari ubuzima busanzwe bwo kugira ngo babone dress. Ariko nkirokoka, nkakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza, natangiye kubona impinduka mu buzima bwanjye, natangiye kubona ubuzima bugenda, natangiye kubona ubuzima buhinduka, natangiye kubona ibyari bikomeye byigirayo. Rero igisubizo cyawe kiri mu nzira. Nk'uko Abisiraheli bari bafite ikibazo, bari bagowe, bari bananiwe, ariko Dawidi yari ari mu nzira arimo kuza. Haleluya. Dawidi yari ari mu nzira arimo kuza, arimo arwana yi. Haleluya, amen, haleluya. Ndashima Imana rero ko Dawidi wawe nawe ahari. Ndashima Imana ko Dawidi wawe agiye kugukiza indwara yakunaniye. Ndashima Imana yuko Uwiteka azi iyo ndwara yawe. Ndashima Uwiteka yuko azi ubukene bwawe. Ndashima Uwiteka yuko azi intambara zawe urwana nazo. Haleluya, amen, haleluya, amen. Ni ukuri, Uwiteka ashoboye byose, ni umunyembabazi, ni umunyembaraga, aranesha. Nta na rimwe yigize arwana intambara ngo ayitsindwe. Haleluya. Tumwiringire dufite ubushake, tumwiringire dukomeje, tumwiringire dufite imbaraga, ngo kuko ngo byose bishobokera uwizeye. Yesu Kirisito yigize kwegera igihe kimwe ikirema cyari ni umugabo wari ufite umwana urwaye igicuri. Aravuga ati: "Ibishobokera uwizeye." Aravuga ngo: "Ntabwo ngo data ngo nkiza kutizera." Nuko ni ukuri kw'Imana ngo niwizera birakubera uko ubyizeye. Haleluya. Buri uko wizeye Imana, buri uko uyifashe niko ikubera. Iyo yizeye Imana nk'iyoroshye, iyo wizeye Imana nk'ikomeye, ikubera ikomeye, ariko iyo wizeye Imana nk'iyoroshye, ikubera iyoroshye. Rero buri kintu cyose bisaba kucyinjiramo, ukagihereza umwanya wawe. Haleluya. Ni ukuri, ntucike intege, ntugorwe. Ni ukuri, Dawidi wawe ari mu nzira, arahari, agiye kurwanya icyo gihanda cyawe cyakunaniye, agiye kugukiza nk'uko yakijije Abisiraheli. Haleluya, amen, haleluya. Igisubizo cyawe kirahari mu izina rya Yesu Kirisito. Murakoze rero. Ijambo twenda kubagezaho ni iryo. Muzajya mudukurikira kuri channel yacu, bayita Elayono Mountain. Muzajya mudukurikira, mukande like, mukande subscribe, munakore comment. Tuba tubagezaho ijambo ry'Imana kugira ngo ubwami bw'Imana buzamuke. Murakoze cyane. Imana.